ashize hamwe akera ku mbuto z'urukundo shuti abateze amatwi radio Rwanda mwiriwe mugiye gukurikira ikinamico Museke Weya mutegurirwa n'umushinga la Benevolencia. Museke Weya ihita kuri radio Rwanda kwa gatatu no kwa gatanu saa 2:40 z'umugoroba. Duherukana ruvubura umujinya ari wose yirukana sugira amuhora kuba yarateye indasoso mwene mugenga w'ibumanza atifuza na rimwe ko basangira umwuzukuru ubwo bwose se ko yahomeraga iyonkeje Rutebuka we yashimiraga bikomeye Fiyete wari umaze kumufasha gusobanurira abatera nkunga imikoreshereze y'amafaranga bakanyurwa. Josiane wari ubwiwe na Neri ko atakwitesha umugabo nka gafarasi ngo aramurwanirira maze akarira yo kwarika sibye byaba bigezeye. Reka ntangire mwiyumvire. Se kubanza muri aka gashyamba atari twe tuhaza twenyine sugira. Kubera iki suvuze gutyo soso? None se ntubona ko n'umukanya kashize ahantu hari abagiye bahakandagira? Do, reba hose kurenga hariya. Uvuze hariya ndabyibuka. Ni ngiye hoze mpazenguruka ameze nk'urotasha. Uti, sugira, ubwo se amakuru yawe ni meza? Wapi ntabwo ari meza na gato. Ariko wa mugari nanjye ndigeza nkana. Niba sutakibona ibitotsi kubera ibibazo turimo shaho. Pore basi. Ibyo kubura ibitotsi nabyo ntibyabura. Ariko ikinkomereye cyane ni uko papa yanyirukanye. Urabeshya. Ni ko bemeze papa yanyirukanye mu rugo nyuma yo kumenya ko naguteye inda. Ayiga mana we. Ubusuru hari ngange. Uraraye. Mpfa ku kazi nkibaguzwa nkabundi nyuma y'urugo Jimmy yamenya ko papa yasinzira akankingurira nkaryama yo no kwihangana ntibyoroshye ahubwo se wowe muzehe gakwaya ntabwo ararabukwa nanjye byenda gusa n'ibyo byawe ni ukugerageza kumwihisha nkuru ko nshobe twaba tugiye guhura nka muhunga pole narusha ari kuzi ko nta byanjye we ubu se wageza gatutu kangana gutya ndiyohe koko reka ngo hanagure igirayo Shiri. Ni wongere kunyegera. Kubera iki sunyigize ususu? Ntabwo kinkunda se kandi? Sinzi ukuntu numva umpumurira nabi. Ngewe usugira? Ntabwo uhumurira nabi gute se kandi noza? Imyenda yanjye nayo kandi. Ni ukuri rameshe no kugeza kuri box. Ibyo byose ubwira ntibindebe icyo nagusabye ni ukujya kure yanjye. Ubwo ni uko bigenze nyine ndabyemeye. Ntagira nese ko ngukunda. Urakoze kunyumva. Hanyuma se soso ndakumva hari ikintu wabuze kubijyanye no kwisuzumisha kwa muganga n'umuntu utwite amakuru ndayafite nzajya vuba muri iyi minsi ni byiza no kubyihutira nubwo umwana wacu rega yatangira ubuzima mu bibazo ariko agomba kuzagira ubuzima bwiza kari umuziranenge se hagataho kandi buriya ngiye natangiye kwizirika umukanda mu rwego rw'urugamba turiho rekasha nibyo kukuriha nirwa ku santere sugira ngo ndacyarya muri restaurant wapi Chapati na kamiti ukudushyimbo rwose yabihagije. Wow. Uretse ahubwo gitatu nibitseho nkiguhe. Uzakifashisha ugiye kwisuzumisha. Ntabwo ushobora kumva ukuntu bishimishije rero kumva kuri umugabo uhamye tuzafatanya urugendo. Ega humura bizatugura ariko tuzabishobora. Mbo. Hari n'umuntu ute ntoya rwose ntibizakugora ujya kuvunjisha. Azabonekamo akamoto. Akaje uzamwe mu nzira nayo kwishyura serivisi yo kwisuzumisha ashyikira urakoze sha ntabwo nzi ukuntu nagushimira shari gumaho we naringize ngo urampobera ubwo se ninde ninde ese ni wowe mukecu suni kurugize nta kibazo Haramutse Josiane. Haramutse mukecuru. Amahoro se kugeza aya masaha utarabyuka. Ubusa nakubwira ngo bimeze gute ko ubuzima bukomeje kumbera ubusharire mukecuru. Erega mwana wanjye no gutangira kwitoza kurekura gasoro ukumva ko yagiye nta kundi byagenda. Ariko abanyabumanzi bamutugombwe barakamera amahembe kukananwa nta kindi. Ndeka nako. Ibyo byihoranye tugapfusha umuntu ngo dupfushe n'akanwa mukecuru. Ndeka mwana wa ndeka. Naho iby'ubuzima buncaririye nari ntangiye kukubwira. Noneho ibibazo mfite ni imvange ya byinshi. Bimwe wajya bavuga ko ibibazo bijya kuvuka bikavuka ari impanga. Nuko ntubaze. Kubaho nta gasoro ubwabyo byari bisanzwe byaranshegeshe. Bizigewe. Uranyumva cyane. Ndakumva pe. Ubwo wakiyongeraho ko ku kazi bitarimo kugenda neza. Bimeze bitese kandi.
Urumva hari wa mwenda nishyurirwaga na gasoro ukomoka ku mafaranga nigeze kwibwa none kuwishyura nawo ni ibibazo yo usigaye urumwega nta wakurenganya inkingi imwe ntige yinzu umwana wanjye ibyo se bose biramureba ko areba inyungu ze gusa emwezane nkafite amatsiko yo kumenya umubare w'abantu tuzicarana mu ijuru uwo muwasi we mbaye mukuye muri bo rwose noneho aherutse kungwaho nijuju utamburaho nkwirwa ubusingitinyuka kumureba mu maso uraremerewe birumvikana mwana wanjye uko ubyumva saho ubwo mbasha no kubona ituze nkeneye ngo nkure akazi uko bikwiye ntabwo worohewe na busa hari ibyo byose bitari bihagije hari umuntu w'umuhemu uhora nkorogoshora mu mutima nkumva ubuzima bubaye umuravumba neza neza ubuse nawe ufashe iki Josia wamfashe iki se mukecuru ntacyo mbona gusa umuntu ubwira ibanga yarangiza akarikoresha gukomeretsa abakwiye nawe kubona ibimukomeretsa nibura byikubye karindwi ubundi se ubundi kandi yagukoreye iki uwo muntu se reka mbe ndetse kumukubwira nzamukubwira nabonye amagambo ahagije yo kumuvuga uko ari karame uraho uraho uravugana nande se njye ko ntawe numvise mukecuru Icyangwa nuko ijwi ry'utarize. Reka nta muntu numvise. Ubwo se ntabwo wumvise munyemanza asuhuza. Ngo? Mbe mukecuru. Ihangane gato turaje ye. Mukecuru. Ni karibu gakwaye we. Sinareje uvubu. Inkoko zawe zirateteza none unyuze hano uvuye kuzishakira isake ndabibona. Nyamara isake niyo nkuzaniye ngo yondore. Ndahira data ni kugakwa kongo habera urabigira ute ndabigira gutya umva gakwa ndagushimiye nukuri urakoze gushima urugize ruvugo ubuzima wameze neza yewe ndagenda ngarura akabaraga buhoro buhoro yego yego na gahunda yo gukomeza gukurikiranwa na muganga no gufata imiti iragenda neza nuko agatari gahamunzu hari agacupa gakarishye gakwiye umuntu w'umugabo nkawe Ubusore sangiza ngiye bizonko nisinyize kubitwa da bafungura inda nk'abafungura igikapu aya masase nayo kunywa ruvubo wari soma ariko reka nta kibazo no kuganira nawe umbwira amakuru yawe no kunyakira ibyo nta mahitamo yawe ntakwivanga mugo ntakundi ntaribagirwa ariko buri hari ikintu herutse gukora kinyura umutima ruvubo niki kizega kwa kuri yawashimiye Fabiola mu ruhame neza yakugira rwose wakoze ikintu kiza cyane ibyo ni byiza ko aramubonye mu rukundo aho kumubona mu munyamanzi nk'uwa mbere akwese kuva biro ya mbere yakabantu mu gihe ntegeza hancikaga ndivuzwe n'iki kumushimira koko nyamara nusubiza gati bimpembe uzasanga abanyamanzi bose tari abantu b'inkwa kwafashe igihe kirekire ntibagufashije bikomeye cyakora cyo baramfashije da niba atari ukunyigira aho beza ngo mbizere maze bazabona uko banyirenza umva kandi ngo arabizanye ese nkubo ziruvubu ndakumva ubundi hari inshingano abanyamanzi bari bafite zo gufatanya n'abandi mu gutera inkunga ngo bashe kwivuza kwa mbizi ntaso Kuki situmva ko kuba baragufashije ari umutima mwiza w'abayobuye? Heregaga kwa umuntu wigeze kukwikuma bikomeye gupfa kumwizera biragora. Bishobora kugora nanjye ndabizi. Inzu irimo kunyura musenge sinanyuzemo mu bihe byashize. Nari ngize ngo. Gusa rero nta mpamvu yo guheranwa n'ubwoba ngo ukomeze kwishisha abakugaragariza neza. Harya ngo inyamaswa idakenga bigenda gute? Hetswa n'umututizi. Ikintu magaze uyu munsi kandi nigiye mu mateka y'umumuro na mumanzi rero uvubura yego umuntu ntawe mubikubera inkomoko aba mubikubera imitekerereze ye reka nicyo cyakire ntaza kuvaho ngo impakaza ngo turwane n'umuntu umaze kuba misaje ipima ibiro bine nyamara uve mu rwenya ushyire mu gaciro uvubu ahubwo umva igitekerezo yewe se mu mwanya wanjye vuba ha uzategura ubutumwa bwiza bwo gushimira abakugubutse bose maze wifashisha abahungu bawe mu bukwirakwize ku mbuga nkoranyambaga abahungu banjye se bara ntabwo kuntesha umutwe gusa Ibintu bimeze gute se kandi? Wakiri rero. Turatandukanye cyane rwose. Nibyo turatandukanye ni kweri binabonekana. Kwanza ngare ikifuwa yangu. Wayibonye? Angana na inyuele papa. Uva se icyo nshaka kukubwira ibyo byo kudatirije tuzana imisatsi birakureba. Washaka kuniambia nini kasasa? Ngewe icupa ringeze imbere rikanywa rigakuramo ingofero. Ubugire ndavuga kuri pfundura. Ndabyumva. Ewa. Ubwo mita ndituma munda rikajya guhangana n'icyaka mukanya rikaba ritangiye kohereza ubu nyine wo kumbwira ko urugamba rugenda neza alakino ku farsere aho dutandukaniye rero wowe icupura rireba gusa iringiri rya kangahe iri si ya gatatu ngiyewe ukiri kuryambe arakina amacupa atatu araza kugutura hasi akiri najya mu bandi mwazibonye manyuki ahubwo se kiba Ko numva mu mazuru zimeze neza mukanwa biraza kugenda gute n'abimeze bite koko Nyambiye jamuba uvisha mazuru kama kama nini ibeshye se nyine sorry ndabibagiwe
iyo ngiranya ni itungo rindu rugo se ngure bakagubonera hanga mu kabari ka kibanga n'amanyoka muryoherwe soni arakini kiba nawe pia wafashe agacupa ukaruwanya icaka ibyo nabyo ndahera kuri barabazanya ririndi eh n'amanyoka twese dusangira hakuna shida franka ziko wow ariko si gusa umenya business yatangiye kugusekera akiriwe yo shitwe te banga nawe rwose urabaza amenye nko kureba umunwa koko business si gutangira kumusekera yatangiye kumwereka amabwene n'ibijigo namuzita rwose umva mace marino mingi murumva umuntu yace kidogo nganire na manyuki ndababuyira nyuma kiryoshyera upfa kumenya ko umuntu atangiye gusengera ku manywa abagomba kugeza nimugoroba akirise ntabyumva ubwo niko biza kugenda sasa njewe hari kintu cyambaye vuba aha ibintu biranyobera nibikise beruse kuvana ikoti ryanje kuri portemanto hariya muri koridoro ibanziriza aho sawo nayiba murahabona ewani babonyemo amafaranga kanda tari make iyi ari menshi nibyo nabonye nko amafaranga ata ubwo rero maze iminsi nyareba namerwe none niyemeje kuyashinga nk'umuheha aki ngiye nitandukanyije nawe skwi nyama amafaranga nabo utaho ntuzamuje mubayariye ahubwo se yakwima iryo koti ryabonyemo amafaranga arindi risa naryo byari byegeranye wendo wayashyizemo akaba yari beshye wapi ryari moja tu kandi uwo munsi nta muntu twigeze twegerana Urusibi wawo ndi nyine waguye tukamwegura turi kumwija muba. Akuzi kunkandagira kurere. Uzi ko urwara uruvanyemo? Ahubwo se ayo masiri muri mashatse kuvuga iki? Nari wanjye. Karame gafarasi wanjye. Ku buzima bwacu sha. Ku buzima bwacu. Gafara. Karame. Kindura none icyo nkuzani. Ikingenzi mbere ya byose. Nzeniye neri wanje isubari umutima wanje nkaba muri imbere yanje ariko nawe nimvugo yawe cha magambo yo kuvuga uko nkumva mu mutima wanje sasha nimukunda na gato ntacyo dufite ubuzima bwacu bwose imbere yacu utabasha kubivuga mu magambo gusa bivuga no mu bikorwa wa Nonese nicyo nzanewe ndakumbwira Sheri. Ni urutonde rw'ibintu bikenewe kugira ngo dutangire dutegure aho tuzatura. Kusa nk'utishimye se kandi. Urashaka kuvuga ko twazagumana ibiri hano iwawe se? Reka reka. Ikibazo mfite se bageze ngo n'icyo neri. Ni ikihe se? Urimo urakora ibintu byanjye. Hari wowe hari gewe se? Oya neri. Tekereza kuri ibi byose rwose birakuremerera kandi sinifuza icyaremerera umugeni mwiza nkawe. Ariko burya abakobwa nibo bamenya guhitamo ibibereye ijisho kandi bijyanye n'ubuzima bifuza kuzabanamo n'abasheri babo. Uzi ko amaherezo numvise ibyo uvuze ari byo. Urakoze shaka. Urakoze nawe sheri. Nk'uko uyibona rero hakenewe intebe nziza zigezweho zo muri salo ndetse na salo amaje. Yego. Dukeneye kandi televiziyo nini igaragara neza. Igitanda cyacu n'ibyo mu bindi byumba. Nibyo byose ureba ku rutonde kugeza hasi. Usina kwita kuri buri kantu rero. Ari nawe. Erega ngomba kuzirikana ko byiza bizaba bitatse ahantu hatuye umugabo mwiza nka Gafaransa. Ubundi kandi. Ikintu cyose namaze kumenya aho kizagurirwa. Ariko se kuki wagiye kuvunika wenyine ukora ubushakashatsi yumvira tukajyana Sheri? Basi ntacyo. Ubuse byose hamwe bizaduhagara amafaranga angahe neri? Byose hamwe mbariyemo n'amezi abiri yo gukodesha inzu. Ni miliyoni ebyiri n'ibihumbi 600,000 gusa. Nta nubwo ari menshi. Wifuza ko nayakohereza kuri konti yawe cyangwa nagusinyira Sheri? Gusa ibyiza si uko wayashyira kuri konti. Kiroroshye rwose ndabikora mu kanya. Nkunda rero ukuntu ufite umutima uhambutse. Maze kubona ko uzantetesha uko mbyifuza rwose. Iminsi ni intindiye gusumba ukabaho nk'umwamikazi w'umutima wanjye. Ariko yampaye amahoro. Kumukupa se wamwitabye niba agukeneye. Ntagende, nakasamutswe ku mugore ngo ni Josiane. Uti? Usanzwe uvugana na Josiane rero? Cya kiganiro cyuje ubwuzu kirangiye nk'umurizo w'ifise kandi
naho ubutaha. Iki gice mumaze kumva cyahembwe na Musagara Andrea. Ufite ikibazo cyangwa igitekerezo watwungura, wakohereza ubutumwa bwawe kuri telefone igendanwa 0788830816 cyangwa ukabohereza kuri interineti kuri adresi ikurikira musekeweya@yahoo.fr. Ushobora kandi no gusura paji yacu ya Facebook ariyo Musekeweya Rwanda, kimwe n'uko wajya ku rubuga rwacu ari rwo www.musekeweya.org cyangwa kuri channel ya YouTube yitwa Ikinamico Musekeweya Official, ukahasanga ibice bya Musekeweya. Musekeweya imuhumuro na bumanzi, hakimitsi ngemwe z'amahoro uzitangwe amahoro y'Imana aho muri hose. Nshuti mwese mukurikira urubuga rw'ibitekerezo by'abakunzi ba Musekeweya, twongeye gushimira mwebwe mwese mufata umwanya wanyu mukandika mutubwira uko mwakira ibiganiro tubagezaho. Ari abohereza ubutumwa kuri telefone, abandika kuri website ya Musekeweya, ababohereza kuri email, kuri Facebook ndetse no kuri YouTube channel ya Musekeweya, mwese turabashimira. Ubu butumwa tubasomera buri cyumweru naho hose baba bwanyuze, kandi ibitekerezo muheza bidufasha gukomeza kubategurira ibiganiro bibanogeye. Kuri uyu mugoroba ubimbura abo tugiye gusomera ubutumwa ni umukunzi witwa Ernestine wo mu karere ka Gisagara, umurenge wa Kigembe. Yateruye agira ati: mbanje kubasuhuza, amahoro y'Imana nabane namwe. Nkomeje gushimira by'umwihariko abakina nkuru bacu, ni ukuri muri ab'agaciro kuri twe. Dukunda ukuntu mudahima kudutegura inyigisho zitwubaka, maze natwe tukabasha kubaka abandi. Mu by'ukuri mukomeje kuduheka, natwe tuzakomeza kwiyumvira umunyenga. Ernestine akomeza agira ati: reka nibarize Josiane. Niko se Josia, nawe waba ugiye kumenya akamaro ka nyakwigendera gasore, none se yibuka ko ari nawe nyirabayazana, izo ni ingaruka zitangiye kukugeraho. Ese wibuka ko wamaze kubwira byose neri? Uyu mukunzi agana ku musozo yaragize ati: Musekeweya yatubereye ibyo kurya bya buri munsi, yakomeje kuduhuza na benshi. Musekeweya uri ingenzi kuri bose, nge ngukundira ko wigisha nta kiguzi kandi ukigisha abakuru n'abato bakibonamo. Natwe twiyemeje kuzakomeza kugutega yombi, aho ntuye baragukunda kandi bantumye kugushimira ngo wabatoje kubana neza na bose, ukomeza guhana imbabazi, ukomera ndetse no gukomezanya, uragahorana amata ku ruhimbi. Naramabuye Barteze yongeye kuheza ubutumwa. Ubu yaragize ati: ibyishimo, umunezero n'amahoro bibe kuri buri mukina nkuru wese wa Musekeweya. Iryo shuri ryima akazi cyiza, rikamagana ikibi cy'igihinguka. Ati: mba nishimye iyo nzi ko turi mu ishuri nk'uku, ubundi bakaduha urubuga ngo twidagadure dutekereze cyane. Josiane, uraho nanone? Ndakugira inama wanga kumva, ariko uri ka gacuma kabaye twendekozwa ntigake. Nge mbona ukiri wa wundi, ntacyo wicuza mu byo wabwiye neri byose. Gusa nawe namuhamye ajyayo ntiyanyumva. Reka dutegereze azaduha ubuhamya bwe n'agafarasi. Ubutumwa tugezeho bwo buragira buta: amahoro y'Imana nabane namwe bari mubeze. Murindatwa pe, murasuzwa n'umukunzi wanyu w'Imana Jean de Dieu Nyagatare. Niko ruvubura we, aka kanya wibagiwe amaboko yagukuye mu bitaro, yaravanguye se? Menya ko abanyabumanzi n'abanyamuhumuru ari bukesha uburame. Wikumva ko kubasosoya kubera umukazana ari amahano, ahubwo umva ko ari ubuhuza. Ikindi kandi sugirana gukeneye nk'umubyeyi muri ibi biharimo bitamworoheye, wimutererana rwose. Tugeze ku butumwa bugira buti: mwiriwe neza bari mubigisha nta Minervari mutwatse, ni umukunzi wanyu Aisha uhereye mu karere ka Rwamagana. Ndi umwana w'imyaka 16 y'amavuko. Nkunda Musekeweya kuko inyigisha byinshi. Hari igihe ababyeyi banjye bahoraga barebana nabi, ariko nyuma baje kumva Musekeweya babicikaho bariyunga. Ngo gasore yababereye urugero, na n'ubu ntibarongera gutongana, bivugira ko yababereye inkingi y'umubano wabo. Ubutumwa bw'uyu mugoroba reka tubusoreze kubwoherejwe na Abijuru Divine, n'uwo mu murenge wa Mugesera, karere ka Ngoma. Mwiriwe neza bari mubigisha badasabye Minervari. Ntabwo nakundaga kuganira n'abandi kubera agahinda naterwaga n'ibibazo by'ubuzima, ariko kubera gasore ubu ndakomeye. Josia, reka uhangane n'ibyo bibazo, niwe wabyikururiye. Uvubura nawe sinagenda ntakuvuzeho. Ihanganira umwana wawe kuko ibyo nibyo byeze. Sugira, uzakomeza ukunde soso ndetse n'umwana wawe. Ubwo nibwo butumwa twabahitiyemo kuri uyu mugoroba. Abanditse mwese ari abo dusomeye ubutumwa, n'abandi benshi tutabashije gusomera ubwabo kubera umwanya utabitwemereye, mwese mwarakoze. Namwe abari baduteze yombi turabashimiye. Kuri mikro mwari kumwe na Rukundo Charles Rwanga. Musekeweya imuhumuro na bumanzi, hakimitsi ngemwe z'amahoro uzitangwe, hari urubango.